King James ati nkubitiramo abo ati nkubitiramo abo barushwa n'ubusa kuko umugore ngukuri ibintu byinyiza cyane kino cy'umudi hukuntu ati nkubitiramo ati King James ati medi abo koko mu bukwe ati se buruka ari ngiye gusabye umugore wange kare uwanje n'uwawe ndamusobanurira ngira ndamusobanurira meda gasobanura umugore ngwiki yabwa ati abubate baragashanze n'abakanunganika no meda ati arabwa ati nzagukunda mpaka upfudupfanye urukundo wambaraga shati keza gakweto keza bakanunguneka ubwo rero medikora nita sobanura siringo tuzakora ngo hari ari kurimba kuriya tuzakundana mpaka kugeza kwipfa Hello? Oui. Fuadi, mi djebber. Benoit, ni byiza. Mwezi neza. Yego. Numva nishimye kabisa. Ni karibu, si mugiye kuzaza kundeba. Wa. Numva bintunguye birashimishije gusa. Si nge ndota nkuboye. Ah, mon frère. Mwezi neza. Mwezi neza. Hey. Nipo. Hey. Uyu munsi bwo njyewe reka nibereje icumbi ubundi mu minota mike wenda ndaza kugaruka nka lucky muri transit line ariko reka mbe gicumbi Benoit test the microphone 1 2 my name is Lucky Transit Line TV ikaze mu kiganiro cyacu aho rwose ndakwifuriza ku munsi ukomeza kugenda neza uyu munsi ngenda ngira amahirwe yo guhura na talent nyinshi zitandukanye ariko uyu munsi talent mpuye nayo nifuzaga guhura nayo kubera ko aracyari mutoya ariko akunda ibyo akora akabifatira umwanya akabitegura rimwe na rimwe ndetse n'ababikorera ubona ko bibashimisha kubera ko bateraho comment cyangwa se bakabisharinga ku mbuga nkoranyambaga bakoresha ni Transit Line TV uyu munsi turi kumwe nande turi kumwe n'umuvandimwe amwita Benoit impamvu nambaye iyi casket no kubera ko atangira avuga ngo ni igicumbi na Fuadi uyu munsi bwo njyewe reka nibereje icumbi ubundi mu minota mike wenda ndaza kugaruka nka lucky muri transit line ariko reka mbe gicumbi Benoit ikaze mu kiganiro cyacu umeze neza umeze fresh biracamo umunsi wagenze gute ibya gicumbi reka mbe mbimparitse reka mbe mbishyize hasi mu ngo wanjye yego ntacyo yo bimeze bite man umeze fresh ubuzima uzima nyine ntakibazo umeze fresh okay ndagira ngo dutangirire kuri gicumbi na Fuadi n'abantu bavuze iki kuri wowe mu byukora n'abantu wenda uhagaciro kameze gute dutangirira aho ngaho Fuadi na gicumbi n'abantu nakuze nkunda nakundaga kumva kuva mbere aho bakoraga naho bagiye kuri BNB narabumvaga igihe cyinshi ndabakunda cyane nibona ndagize aho ndavuga ati kuki ntakora aba bantu tumo nkora video zabo rero ko iki watekereje gutangirira kuri video zabo uyu munsi wenda ubona ari ihe mpamvu urebye impamvu wabakunze ibyo bakora ukavuga ati nange none wereka nkore video zabo kubera iki bwo nabo navuga nibona natangiriye ko nari nakoraga kuri TikTok mbere nkora ibintu bisanzwe bitari ibijyanye n'umupira nje nza kuvuga ati ari umuntu najyaga mbona kuri TikTok ukora video zo hanze z'icyongereza z'umupira ndavuga ati ariko ko numva umupira nkamba kunda abantu bansutsa kuki ntabakora ntakora nk'ibyo akora nyine ntakora nk'abiriya ariko nyine nkakora abangaho bityo rero nza kuvuga ati reka nkore Fuadi na gicumbi kuko ari bo numvaga cyane kandi bakunda cyane ubusanzwe wigeze ukinaho comedy oya nigeze nzikina comedy nakinaga umupira ku ishuri komedi nza kubikina gutyo ariko ntabwo nagize bivuye kuri TikTok urakoze cyane buriya iyo umuntu akora ibintu aba yifuza ko wenda ba nyirabyo cyangwa se abo bikorera cyangwa se abo ashaka kwereka ko yishimira ibyo akora ibyo bakora nawe wenda avuga ati nanjye nababona ibyo nkora uyu munsi wenda ubona comments zimeze gute commentaire ku mavideo yawe commentaire ziranshimishe cyane kuko ziza mbona ntago ziza zivuga wenda zica intege baza bashima bavuga ko ibyo nkora ari byiza ku materi ziranshimisha cyane duhereye mu rugo ababyeyi babyakira gute papa na mama babyakira gute n'iki bakomeza kukubwira ababyeyi baranshyigikira cyane duhereye bantu gihe baramfasha ibyo nkora ntago nyine bajya abantu banyu ngo bavuga ati wenda ibyo uri gukora ntago ari byo baranshyigikira baramfasha
yego bampa ni gihe nkiyo ngiye kuzikora kwa ko nago ndakuba ndi shy na nabibonye ko iki ko ndakuba shy kandi ufite talent man eh karakteri ni karakteri ahubwo ndakuba ndi shy iyo ngiye kuzikira ndababwira abantu igihe nago nakinda nyine bahari kwa ko nkinye bahari nago mbasha gukora reaction bacaka iyo mbonye umuntu nago mbasha gukora ibyo ucaka ngo mbikore kuri amikore so bivuze ngo ufata umwanya ugakora wenda rehearsals zawe ukabisubiramo abantu bose badahari yego ubwo bikora mu masaha yasangahe babuguhe mu gitondo kugeza nko masaha 8 bari kwitoza ari amajwi ya bombe hanyuma sake dudi nibwo nico giye kiza mvuga ati reka ntangire nyine zira video okay yego. Nai. Ndagira ngo umbwire ibikoresho ukoresha kugira ngo biriya bintu byose bize kuri Instagram cyangwa se abakoresha imbuga nkoranyambaga barabizi. Ibikoresho bimeze gute Benoit? Wabitekereje gute uyu munsi n'ibitukoresha ushobora kuvuga ngo ni ibikoresho byanjye gute? Kujya bitangiye natangiye nkina ibyo bira bya babiri natangiye bikina nta kina biriya zira za forward z'umupira. Natangiye nkora zisanzwe ari utu video mfite kuri Instagram. Taru by'umupira turi babiri nge ari turi babiri ngewe noneho ngeza aho ndavuga ati koko bikora numva umupira numva ari Fuadi na Gicumbi kuki nta byimuraza ari characters akaba Fuadi na Gicumbi ndavuga ati icyo gihe nari ndimo ndiborosa nari mfite agakombe kamwe muri utu tubiri n'ububoroso kwiborosa ndavuga nti ariko kuki nashaka ikintu nyine gisekeje abantu bari bukundi ubwo navuze ati kankoreshe aka gakombe buno ubukombe kari gafite nakandi akangaka noneho ndabwambara gutya ntabwo nari mfite akangaka ndangije ngambaye ndavuga ati ariko urabura akantu kaka mike kantu kaka mikro nyine kaka mikro yego nabanje nshyira hagati mbona ntabwo byaba bishishishije nshyiraho ikiyiko ndavuga aya kiyiko nabwo cyazajya kimfu ku muntu ndavuga ati ariko iki gikombe mfite kuki nta uburoso mfite kuki nta bukoresha mushyizeho mbona buri na fani yego nita kuvuga ati ubu nibwo bwanjye okay nita bukoresha rero ekuteri yaje gute iyi ngiyi natangiye bumvuga ngo 1 2 3 iyi yaje gute ko icyo watekereje kuyifata kandi wakoze iyi ngiyi iyo ngiyo abanyamakuru bagomba kuba bafite mikro naravuze nti rero ntabwo nakoresha ubukombe hano habiri yego Fuadi igice cya Fuadi umva umuntu nyine wambaye gutya hanyuma Gicumbi reka mukoreshe n'izi z'ukuteri nari mfite avuga ati ok mfite kuteri nakambara reka abarizo nkoresha nibwo nagiye mfata kuteri izo ngizo abarizo nambaye ntabwo niyo kwambara tuba dutuye ntabwo twari kugaragara nkoresha izi ngizi rero ok so uwo wahaye izi ngizi ninde ubu ngubu izo ngizo nazihaye Gicumbi so Gicumbi niwe n'ubundi natangiriyeho byagoye so niwe ufite izi kuteri so ubwo ngubu bwo Fuadi akagira gakondo yacu yego gurisha urakoze cyane imashini kubera iki watekereje kugira imashini umva nabaga nakoraga kuzikora zira video ndi muri studio rero nakora nagomba gukenera ikintu cyerekana ko ndi muri studio nakoresha ino mashini niyo nari mfite najyaga nyikoresha mbere za gupfa nyuma ndayibika aho ndatekereza ok ko nicaye muri studio kuki ntakoresha mashini njye kuri aba mashini nari mfite yapfuye ngo nkoresha so ni imashini nyine ukora ha makuru yawe yego urakoze ariko ntabwo ikora yarapfuye reka turebe yego nyine ni yari yarapfuye imboro nyinshi zagiye zizimira okay so tripod narebye telefone ndavuga se ku kamera naza ni kamera nkoresheje iki fone ntabwo nayishyira ku gikuta najyaga nyishyiraho iza no kumeneka yamenetse hano kuri screen ndavuga ati reka nshake ikintu nazajya nyishyiraho kiyifata nibwo naje gutekereza ndavuga ati reka ntabwo nazajya njya gutira tripod ntabwo napfa kuyibona kandi yaba ari iya fone nyine ndavuga ati nguze selfie stick wenda nkaba nyishyiraho ntabwo nyine sinari mfite amafaranga ubushobozi bwo kuyikora njye kuyikora ndavuga ati hari karira krete yashaje mu rugo mfata inkoni yayo nongeraho utu nyine tuntu tuyihagarika rero akandi nari mfite kayifata agafone neza nuko nagakwira nshyiraho akagozi niko nazirikisha agafone hanyuma nkayisitara nyine nkurikije uburyo nyine iba ndeba neza ubwo ngubwo telefone uyishyiraho gute yishyiraho turebe kugira ngo n'abantu badukurikiye okay telefone nyizirikisha n'umugozi okay akangaka so bifata umwanya
Ah, okay. Hey, we should have more. Good, she has. Ah. Okay. Yes. I'm going to install a bit. It's going to be clear. Quick. So, okay, to install a new. I install a new curriculum. I'm going to be setting a new curriculum. I'm going to be setting a new curriculum. Okay. Uyu munsi ubona wenda hari icyo bimaze gutanga ibi byose tuvuze ibindi technologies zawe cyane urugero nk'ubwo yaba ntabikora gutya ntago ngakabaye muri hamwe iyo yaba ntabikora gutya ntago nakabaye kuri Instagram wenda abantu banze bamfollowinga ntago kuri TikTok nako mfite abafollowers nibitekerezo nagiye mbona byo gukora YouTube channel ntago nari kuba narabibonye byangije hano kuri ibintu bintu kandi ndabona biri kuzamuka urakoze cyane kuri TikTok ufite abafollowers bangahe maje kugira 2000. Okay. Kuri Instagram? Instagram maje kugira 5000. Uyu munsi navuga ngo ni urugendo rwawe washyizemo imbaraga ariko bifite icyo bivuze kuri talent yawe. Uyu munsi wenda ubona talent yawe ari talent meze gute. Wize ni MCE? Yego. Ni MCE wize ariko uyu munsi uri muri comedy, uri muri talent mvuga ngo ni ibintu wenda ubona wenda bishobora kuba bihabanye. Ariko uyu munsi birakora. Ubona talent yawe ari talent meze gute? Talent yanjye mbona ni uvana kuba narize nyine MCE ntabwo navuga wenda gusetsa najyaga mvuga ati nawe najyaga mbona abantu basetsa ku ishuri ari ibintu bintunguye ntabwo byari kuvana ibintu wenda nakinjira mu byo gusetsa ntabwo nari nzi ko nyine nabo gutyo ngo nitwe ngo umukomediye nanahikora numvaga wenda ari ukuvuga ati reka nzamure views zanjye kuri TikTok ntabwo numvaga ndibo zamuke muri side y'ubukomedi ebe tarite na sinzi nyine nago birantungura nanjye yego wize MCE nkuko narimaze kubivuga uyu munsi uri muri comedy abantu barakwakiriye ariko ntibabura ntihabura abantu bashobora no kuguca intege duhereye nko mu rugo bagatiye ibintu tangiye mwana nta kintu kizavamo nago ndatangiye kubona wenda kirika nka covid gusa nyine ntabwo zinshi intege ahubwo ziranshimisha ari umuntu uzagakomata ariko muri ibibwa ibintu mukora muri ibibwa iyo comment nyine tu ntabwo nca intege kwa ko ibintu gutya mbikora ntabwo biteze kunca intege nsigaye mbikunda kandi numva ari byo nakomeza nkakora rero ntabwo ndabona unca intege kandi uzanca intege ariko nigeze kumubona umwe kuri Instagram yakubwiye ngo iki nari nakoze iriya video ya Kenisi araza aravuga nyine ibintu mwamukora ntago ari byo mwa muri kwica akazi ubuprofesiyoneri bwanyu ni uguvuga umupira mujye muvuga umupira nimukaza nibyo ngibyo byo gutandukira mu mupira bishe imbabaje ako si cyane ndamuburoka nyine kuko nabonaga wabrotse nde No, yego. Okay. Yanshingeje gutyo ariko abandi mbona nabaza bangira inama yenda bashimira. Ari nkuze muri inbox akanyandikira akambwira ati buri makora gutya kuri YouTube turagukeneye gerageza ukore video ndende nibyo nkiri kwiga ariko nzabikora nabyo. Wari wagira amahirwe yo guhura na Gicumbi na Fuadi. Oya. Cyako za Fuadi turavugana kuri WhatsApp turandikirana. Yako Gicumbi nako turabonana. Okay. Ugize amahirwe yo guhura nabo ubumva ari iki cyagushimisha ku byo ukora uyu munsi wenda ukavuga ati ngize amahirwe yo guhura nabo bavandi mwari icyo wenda nashima hari icyo nabona ku munsi wanjye umeze gutya cyangwa ugenze neza. Ngize amahirwe nkababona no kuvuga ngo naba nkabije inzozi. Ngize amahirwe bikaba yaba ari amahirwe ngize byanshimisha cyane. Sinzi najyaga mbona muri comment bavuga ati ariko aba type muzabatumire muri studio abantu nkumva ibintu nyine sinzi nyine bibaye gusa nakishima byandenga sasa kugira ngo bigende neza urangiye nkunda gukora ikintu nateguje umuntu reka duhamagare Fuadi sibyo ewe wumva nka Fuadi ari umuntu nyine umeze gute muri character Fuadi no kuba mubona kuri YouTube gutya sinzi kizigenza karakteri ngo numva ari umuntu usetsa Fuadi ndi kumwe n'umusaza ndamubwiye ngo Fuadi ngo ni umuntu umeze gute nyine Fuadi mba mbona nyine ari umuntu wibereye aho wisekereza abantu nyine nta shatani ndamubwiye ati ni kizigenza cyane vugana nawe ariko kumva uri hese ubundi tugusange ku kazi niho
urakoze urakoze cyane turaje mu minota mica ariko banza uvugane n'umusaza Hello Fuadi ni Jeber Eh Benoit ni byiza Business Yego Numva nishimye kabisa Ni karibu gusa mugiye kuzaza kundeba Ndumva bintunguye birashimishije gusa sije ndufita nkuwe Okay. Eka tuze mukanya wanga sansana. So mukanya turagenda ariko mbere yuko dufungira hano. Muri babiri Gicumbi na Fuadi. Ariko ndi kumwe na Benoit umwe. Ndagira ngo mbwire ntago ari impanga ntago ari abantu babiri ni umuntu umwe ukora biriya bintu ubikora gute. Aya ntago ari abantu babiri. Ni umwe ni ngenge nyine ngikina scene zose. Ndikina ndumwe nuvuga ngo nina banza gukina Fuadi kubera yuko akenshi ni wenyine ufite ikiganiro kirekire ni urivuge cyane niyo banza kwigana hanyuma deni nkaza gukurikizaho Gicumbi ntihanagura bino byose kujya nirinde kujya mbanza nyine Gicumbi nze kuza kwisiga nyuma phone ibikiri coding kugira ngo bita utibagirwa space cyangwa se space na kwibagirwa ubwo ari ngombwa ari giye byibagirwa ukabisubiramo nkina scene nk'icuro abango Fuadi nimba mukinye kuri video imwe ushaka kumukina nk'inshuro eshanu okay eh ubwo se bigutwara umwanya bintwara umwanya ariko ndago kuri coding ngo bintwara umwanya kusha editing okay so wakoze ko mu mwanya wawe sinzi niba wenda hari icyo wabwira abantu badukurikiye abantu bakunda Benoit kuri Instagram ubwo ngubwo akunda Gicumbi na Fuadi icyo nababwira murakoze cyane mbakumfollowinga comments zanyu ziranshimisha abantu bakunda kandi nzakomeza mbahe ibyiza kurusha biriya so mu minota mike reka tugende turebe Fuadi ni murangiza muhure for the first time ndumva ari cyo nagukorera ariko telefone ukoresha ni iyihe telefone let me just check Esha Tecno Camon 15 Tecno Camon 15 iyi nkuriremo gatoya ture Tecno Camon 15 So, iyi niyo telefone nta kamera ugira? Aye. So ni Tecno Camon 15 ukoresha. Ndagira ngo nsabe wenda abantu muri company ya Tecno niba bishoboka, niba mubona ko bikwiye, niba mushimishijwe na talent ye, ndifuza ko wenda mwamugenera telefone igezweho cyangwa se mukamuha n'iyinda ariko ipfa kuri branded na Tecno Rwanda, byaba ari byiza kugira ngo nawe abone ko hari abamushyigikira kandi na Tecno Rwanda ndabizi ko mushyigikira talent z'u Rwanda z'abana b'abanyarwanda. I think byagenda neza cyane. Keep supporting Rwandan talents. Tecno ndabizi ko mushobora kubikora niba koresha iyi telefone. Camon 15 nekereza ko mushaka no kumuhereza iyindi nabyo bikagenda neza my brother bamwita Joseph birashoboka ko wabikora I know that umuntu wo muri Tecno Joseph birashoboka ko wabikora so tukabwireka tujya turebe Gicumbi birashimisha na Fuadi I can't wait okay Transit Line TV ngende like ndi kumwe na Benoit minota mbi cyatu batugeze BBFM niho tugiye kureba umuvandimwe bamwita Fuadi ubwo ngubwo ni tugira n'amahirwe turahasanga Gicumbi ubundi bigende neza bamwita Benoit talented guy Salamu alaikum. Salamu alaikum. Safi, mezeneza. Safa. Yumuvandi mwa mwita Beno. Beno. Tui kugani, nana mwema wano wakunda ijukora. Fuadi na Gicumbi. Nagira ngo mugani, nana agundi uwe mhani. Nagira ngo nana humu interview. Umuwazu kwa ya gukunda, nima haba gukunda na wana gusubizi. Ije, wazu ako kazi suwa kikore, kari jibjizi. Kari jibjizi. Kari jibjizi. Dabi izineza usanze muruko. Ya, ni jibjizi kwa mga aje. Beno wabite. Jibjizi. Eba, nutuwa tu video nja mbona. Wige, nzute wa? Naragukunda kubona mbere eh na Gicumbi numva nyine nshaka kubigana byo watubonaga kuri YouTube cyangwa umaze oya kuri radio narabumvaga aho mwakoraga mbere naho mwaje ubu benshi ujye kuno kumbwira ngo umwe muri babiri ariko nyimbo n'urumwe yego ndumwe ubigenze ute se ndavuga ngo no kweditinga ni nano gukina igice kimwe cyawe ni cya Gicumbi n'aza kubihuza makiyaje se igikombe n'uko byaramwe n'ubwanwa
Creativity ubundi wayitekereje gute first of all? Kujya mbitekereze numvaga ijwi ryawe ni ijwi riremereye avuga ati kukina wakora gicumbi nyine ari umuntu umeze kuriya narabyimajije ndavuga ati kuki Fuadi nagukora ameze kuriya nari ndimo ndiborosa mfite agakombe kamwe muri turiya turi n'uburoso igitekerezo kiza kuza gutyo ndavuga ati reka mbyambare ariko nyine ko yari irajwi ndavuga ati se kuki ntabwo ari umuntu nyine ufite imvi Eh, kuko barabonye nzifite ravuga uti uyu muzehereka mufatirane. Eh. Abonye gicumba ari umwana. Oya ntanga ari byo none. Umuntu ufite imvi nyinshi hano muri no nzitwa Jarike. Eh. Na umuntu ufite imvi nyinshi ubundi. Eh, ni wene nawe niwe muzehe. Eh. Aho ndi ni ramugabo witwa Eric. Ngiye ndi mutoya muri inzu. Ngiye na Sidika nzi kubata. Eh. Uyu bumva ndi muri trawera arishimabyatari. Eh. Uko wamutekerezaga gute? Kora mutekezaga narabonye interview kuri YouTube ko nabonye nyine ni kakumbi ako nyine nabonye nyine uko nabonaga numvaga ari umuntu nyine utari wite amera gutya yari abeza ariko numvaga atari umuntu uri bukwakire ariko nyine uko namutekezaga ntabwo ariko mubonye gutya wumvaga ari umuntu ungana narakise bikabafasha mu buryo bwo dukora imyimyi y'imyidagaduro n'imbo bibona neza n'igi imyidagaduro n'iyo twa dukora so igize amahirwe ukabona hari abantu bashaka gutuma bishima bagaseka bagasabana ukabona umuntu umwana nk'uyu nguyu ajya kwerekana itara kuko first of all nibwo gusa yigana akoresha amajwi yacu ariko muri creativity n'itara ukora biriya bintu gatekereza kwicara aba n'ubitunda ba design cyaka designing ikintu akavuga ati nagikora gutyo ubwabyo ngibyo bari ibintu byiza umwana ahuje taraye n'ibyawe bikabasha kwenteringa abantu barenze umwe babiri batatu burya bari ibintu byiza ku rubyiruko by'umwe hariko biba bibafasha ibintu byinshi kuko umwanya afata ari gukora biriya bintu byanze bikunze ni umwanya munini ni umwanya adashobora kubona umwanya kujya gupfa ubusa kwangirika izo drugs ibiyobyabwenge n'ibindi byose bidamufitiye umumaro ariko umwanya amara ari gutekereza biriya bintu gukina stage mwagakina indi akeditinga mu buryo budafite n'ibikoresho bihambaye akabasha gukora ikintu nka kiri mu byongo biramwokipa muri iyo kipasiyo rero twe nicyo tuba dukeneye wa mwana ugukurikira ungana nk'uyu nguyu Benoit bimufashe n'abantu ushobora gusanga ari urimo kwegetinga ejo bundi kuri BBC CNN ushobora gusanga ariwe ukora makiyaje muri sinema runaka ikomeye ushobora gusanga wenda nk'abantu bafite ikibazo cy'amasinema uyu mwana wamukoresha kuko ashobora gukorera makiyaje kusho gutekereza stage uburyo yabimaki uburyo abateri cyangwa se abakinnyi baba basa izi ni imana nawe ugomba kwitaho biba ari byiza rake ari byiza no kuri ku imana ngiye bwa mbere nkibibona ndivuye kara ka video k'abantu twese ndese dafite so mu petit nani kuko nkumva ni nge nakumva nkumva ni byi ni gicumbi na amajwi yiganye sinzi ukuntu naje kubitekerezaho mpita numva ko ari amajwi yacu we akina ndabyitegereza kuko nabyibuka ko Benjamin arambwira ati abantu Benjamin yinyereza atazi ko nayibonye ndambwira ni umuntu umwe Benjamin arambwira ati turotege ibihumbi ijana abantu ni babiri ndabwira kugira ngo ntayakurya ko nkuriye menshi undimo ni deni undimo n'amadeni ambamo buriya ambamo ibihumbi magana arindwi by'intego gusa ndavuga niwongera iryo jana araba magana inani Delphine twaserera umugore we ndavuga reka nkwihorere ngereka bigusa nuko mbizi ni umuntu umwe ufite uburyo abikora ariko ni umuntu umwe ntanga kugira nyine turagira ariko biba ari byiza mpeta by'umwihariko yaranshimishije cyane amavidewo yenda yareba kenshi nanari mukurikira kuri Instagram yiwe kubera nyine amavidewo ya postinga n'abandi bantu bakayantagenga ariko ntabwo bari bazi uwo ari we icyo nakorezaga ngo umuntu wa mbere nigize kubwira ni Bravani yandi Bravani abwiye ni iyi video zo kuza gutagenga nyine kuko si yanjye iyi video zo kuza kuyitaga nyirayo nubwo ari amajwi yanjye ariko njye sinjye bayikoze nize image zose sinjye iyo video zo kuza kuyitaga nyirayo ngira ngo Bravani yigeze kugutaga ingana nize ngo none bano mutaga mabwira ati Bravani ni video yari yakoze iri ndirimbo ya Bravani ya The Church uno ariko yitwa aye merci ngiye kuri mvuga rwana nari razem gicumbi ntabwo tumusanze hano ubu tumufitiye gicumbi ku buryo wa Fuadi akaza kuba hano ngiye ati ndamukunda cyane bombi
nyine nuko bidashobotse ko duhora ari bombi ari babiri akamubwira ko nayo mukunda we ni karibu n'ikindi gihe ni karibu uzaze nawahari we nuko atinda kuza mu kazi nuko atinda ariko no naracyari kare amasara cyane na kare nuko nyema nageze hano kare ariko byibuza nka saa 10 Benjamin yaje amaze kugera hano mu kazi ni n'undi munsi rero ni karibu azaze hari na bamurebe bamenyane ni byiza kandi muri BNB wacu ho ni twege turi inshuti y'abantu bose abashyitsi bose bahore ari kaze muri BNB wenda ntumwaje mu mwite mufata ku mazi yo kunywa kubera naje mwihuta mugata mutera kamera zanyu na RZ uri hariya wimutse ntambwire ariko twabaga twabakiriye ubona karaga kawa Eric ari kunywa Sheikh niwe Sheikh wacu nuko twibutse amasaha yo gusari anatubwire ijambo ry'Imana twigisha nuko twitwara imbere y'abantu hano ni gutyo tubaho nuko twitwara imbere y'abagore bacu ya ubundi iyo ntari Sheikh arajya mbwira ati ireye ya mbere uzakora nuko tumugore watishije Nibari bararera. Mon frère yunguye no kumugira courage, akomeza kora ibintu byiza noneho atekereza na kure, atekereza n'ibindi byagutse cyane bishobora kukugirira akamaro kuko iriya nitara ni impano, ni impano Imana iba yakwihereye. Kutayifusha ubusa rero nuko yidevelopa kanayikomeza kugira ngo nyine n'ibyo bizagutunga, bizakugirira akamaro. Ni igihangano cyangwa gutunga n'ikira n'ibya nibihangano. Kigutunge kinagufashe kumenyekana. Iyo umenyekanye ubundi mu biri gukora ibintu byiza nibwo buryo bwiza bwo kuba kuko tanto ntabundi butunzi buba butari abantu abantu iyo bakumenye bagakunda ibintu ukora ubwo nibwo butunzi bwa mbere bufite kuko niyo ugitangira business yo gucuruza wenda urugero ucuruza agapfukamunwa ugacuruza n'abantu bakuzi n'abantu banawe n'abantu uzi nawe gutyo rero niko nibwo buryo bwiza courage igenda utera imbere cyane by'umwihariko ariko wiyubahe nicyo cya mbere kuko nanone iyo udakora ibintu atarimo icyubahiro wigomba nawe n'icyo ugomba abantu n'icyo ugomba igihugu ko first of all ubungubu ibyo wakora byose ibyo bikakudagomba gupfira ubusa igihugu ibyo birabaye Imana izagumugisha kandi gukomezanya rwose tera imbere cyane okay meze neza ariko nawe meze neza mba ndi kukureba ibintu byose umeze neza meze neza kibazo divine nta kintu sindaza kurya ubugari bwa divine mayerero Divine ndaza kubabwira ibyo bintu abikora. Amahereri. Nuko. Sawa. Eh bana sawa. Munsuriza bana.